ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Iyo tuvuga amahoro ni amahoro Yesu atanga, ntabwo ari amahoro yigenzagenza gusa, ni amahoro Yesu atanga. So abadukurikira rero turabakunda natwe, ariko noneho uyu munsi nzindutse mbabwira ngo mukore subscribe. Ntacyo bitwara burya, ntacyo bitwaye, nabyo wabikora uba utarayikora. Wayikoze ntusubireho kuko urabuvuyeho, ahubwo abatarayikora muyikore, ndaje ngo nabyo mbibibutse. So uyu munsi rero ndashaka kuganira namwe. Naraye ntekereza ku nshuti zanjye. Mfite inshuti nyinshi, mfite inshuti dukundana. Inshuti dukundana, iyo mvuze inshuti dukundana ni izo tubiziranyeho ko turi inshuti. Ni ukuvuga ngo ni inshuti yanjye, ndabizi ko ni inshuti yanjye, nawe arabizi ko ari inshuti yanjye. Hakaba n'izindi inshuti mfite tutaziranye ko turi inshuti. Abantu bankunda ntabizi ko bankunda, hakaba n'abandi nanjye nkunda bakaba batabizi ko mbakunda, ariko ni ukuri mbakunda. Rero naraye ntekereje ndavuga nti ariko buriya ziriya nshuti tuziranye ko turi inshuti, hamwe na ziriya nshuti tutaziranye ko turi inshuti, mu by'ukuri buriya ziriya nshuti ndajya nzicunga nte, nzajya nzereka urukundo nte, nzajya nzibanira nte. Uyu munsi naje kukubwira ngo be wise mu buryo ubanira inshuti zawe, ushyiremo amakenga. Hari igihe cyane izo nshuti mukundana muziranye ko muri inshuti zo, hari igihe rimwe na rimwe ugira uburyo zitwararikaho, ugira uburyo ki mucunga ubushuti bwanyu, ariko za zindi zo ntabwo mubiziranyeho. Urazikunda nyine cyangwa ziragukunda, izo ntacyo zidutwaye. Ariko izi nshuti ni inshuti tubiziranyeho, dukundana. Mubanye mute? Bimeze bite? Bihagaze bite? Hari ikintu natekerejeho, ndavuga ngo ndaza nkibasangize namwe mumbwire uko mubyumva. Ndavuga ngo natekereje, reka nyite scenario cyangwa igitekerezo nagize mu mutwe wanjye. Hari ukuntu umuntu agira ibibazo akabibamo pe, akaba mu bibazo abantu bakanabimenya ko abifite. Noneho twebwe abarokore ukazagira umunsi uzinduka ugiye mu rusengero, ugiye gushima Imana ko Imana yagucishije mu bibazo, ukaza kubona ubivuyemo bigenze neza. Reka mfate urugero, wari urarwaye, uraremba, ujya mu bitaro, birakomera. Murabizi ari igihe umuntu arwara akaremba, yarangiza akajya mu bitaro, igihe kizagera agataha. Noneho wataha, hari umuririmbyi wa 10 aravuga ngo shima umwami wo mu ijuru, ngo ntange n'ibyo mushimisha, ngo nari mboshya arambohora, nari ndwaye arankiza. Buriya ni naho dukura no gushima, nabyo birimo na Bibiliya irabivuga. Ariko nari ndwaye arankiza, hanyuma nje gushima. Hanyuma wowe gushima Imana rero, ntugashima Imana. Hari abantu dushima Imana tugashyiramo n'ubuhamya, ukavuga ibintu Imana yagukoreye, ukavuga uko yagukijije, ukavuga uko yakugaruye wari ugeze kure. Hanyuma wajya kubona ukabona abantu bari mu iryo teraniro, harimo abaturitse bararize. Noneho mubarira, reka nkubwire, hari abantu barira bagire emosiyo zibatera amarira. Narabibabwiye, hari ikiganiro narabibabwiyemo, n'uburyo ubona narize njyewe rwose amarira yanjye abakure, uretse igitunguru kiyazana hafi, narabivuze. Please, amarira yanjye abakure ntabwo aba hano hafi. So rero ukabona abantu bararize, hari abantu barizwa na emosiyo z'uko nyine ariko bateye, ukabona nyine umuntu ararize pe bimurimo. Hari n'abandi barira rero mu nshuti zawe, nizo nje kukubwira, abantu barize mu nshuti zawe ku iyo scenario. Hari abantu tudahumuka amaso cyane kubera yuko umuntu yarize kubw'ibibazo nagize, tuvuga turiya muntu arankunda we, buriya ari muri za nshuti zanjye ntamenye, cyangwa muri za nshuti zanjye tuziranye dukundana, uriya muntu ubwo arize ni inshuti yanjye ya hafi ya bugufi, uriya muntu ngomba kumwitaho. Akaba n'uwo witura, yarakeneye inka, reka njye kuyimugabira. Irarize, arijijwe n'akababaro k'ibyo nanyuzemo, k'ibyo narindimo. Hey, dukanguke, ni ukuri tubyuke. Timba warusinzira utekereza ibyo gusa, ntabwo nje kuguteranya n'abantu, sicyo kingenza, ahubwo nje kuguhugura, cyo kinzanye. Hari abantu barira batarijijwe nuko wahuye n'akaga kagacamo ukaba amahoro. Hari abantu baba barimo barijijwe nuko warwaye ugakira.
wumva ugomba gupfa, ugatanga space, ugatanga umwanya, ukava mu nzira. Hari ukuntu babangamiye, hari ukuntu bitameze neza mu mitima yabo bitewe n'uko bakubonye. Ibyo bakwifuriza kujya kwa muganga baravugaga bati yo yapfa pastori bambabarire ntibagire ngo nje kuvuga nabi abakristo ngo uko umuntu hari umuntu ahita wibaza ngo umuntu ugaba yicaye mu rusengero aba rwicayemo, kuko urusengero n'urwo gukiriramo, abantu bazarukiriramo imitima mibi. Umuntu ugasanga ararize, nawe uhise rero uzamukiraho ngo iriya niyo nshuti yanjye, ngo mari tutarize buriya si inshuti yanjye, runaka utarize si inshuti yanjye, runaka utarize si inshuti yanjye. Reka nkubwire, abantu bose bagufitiye impuhwe, abantu bose bakugaragarije ko bagukunze, abantu bose bakugaragarije ko bakwitayeho, abantu bose bakugaragariza ko bari hafi yawe. Be wise. Ntabwo bose bagenzwa na kimwe, ntabwo bose ariko bagufitiye izo mpuhwe bakwereka. Harimo n'abari kwishima kubera yuko wahuye n'ibyo bibazo, harimo n'abari kubabara koko kubera yuko kuko nyine nibyo wararwaye, birababaje. Nta n'umuntu byari bikwiye gushimisha ari afite ubumuntu, afite ubunyarwanda, afite umubiri nawe, ariko barimo bafite iyo mitima mibi yo gutekereza ati hey, ni gute itamuhitanye, ni gute iriya malariya itamurangije, ni gute agarutse amahoro akangaruka mu maso, ni gute agarutse kujya nca imbere n'akababaro kenshi akumva aragafite. Ndagira ngo rero muri iki gitondo, wenda ngiye mbivuze mu gitondo, niyo mpamvu nagomeje ngaruka ku ijambo igitondo, ariko wowe hari igihe uri kubyumva ari ku manywa cyangwa ari ku mugoroba ari ijoro, igihe cyose ubyumviye ndagira ngo nkubwire ngo utekereze cyane cyane cyane, bisubiremo, utekereze cyane kw'abo bantu bakwereka impuhwe, kw'abo bantu bagufasha kurira, kw'abo bantu bagufasha kubabara, kw'abo bantu wagize inshuti za hafi kubera yuko byaturutse kw'ako kantu bararize. Nanjye mfite ibibazo, ntabwo uzi ikintu cyamurizaga, ni ukuri ntacyo uzi. Banza utekereze, wibaze, uganire n'umutima, uraganire n'amarangamutima yawe, nimba uyafite hafi, yabaze ngo uyu muntu koko amfitiye impuhwe. Si uri kubona ngiye ntareba nk'uwazi kugirira, uko ingana zigufitiye z'uko uri umuntu nkunda, umforowinga, uza kumva ibiganiro byanjye, ariko buri gihe siko nzarira numvisha ibyawe, hari igihe ntazarira. Kuba ntarize rero ntabwo bivuga ko ntagukunda, ndagukunda, ngufitiye urukundo, ariko amarangamutima yanjye ntari hafi. Nta nubwo nje kukubwira, nakubwiye ko abarize bose ari uko batababajwe n'ibyawe koko. Harimo abo bibabaje, harimo n'abo bameze kwa kundi. Gusa ndagira ngo nkuhumurize nkubwira ko abo bibabaje nibo benshi, abantu babi ntabwo ari benshi, ntabwo bazigera baganza isi, ntabwo Imana yabyemera ko abantu babi baganza isi. Bariho benshi beza, ariko ndakubwira ngo banariho babi. Gira rero amakenga, gira gutekereza, gira kubara kabiri mbere yuko wegurira umuntu umutima wawe, uhereye ku kantu kamwe. Ubundi inshuti ufite mwahuye mute, byatangiye bite? Ntabwo byahereye ku kantu gato ko wabonye yarijijwe n'ibyawe, yagufashije kurira, cyangwa kuko ngo wabonye ngo muhuje ibibazo, ngo urumva ngo duhuje ibibazo, ngo disi ngo naramubonye ngo usanga nawe duhuje ibibazo, ngo uruhu rwaramunaniye nkanjye rwose uruhu rwarananiye, nkabona undi muntu uruhu rwananiye. Kwita ku ruhu, abantu babishoboye bajya baza bambe hafi, ugasanga uruhu rwanyu nyine ntirushobotse, nako kantu kabahuje, ugasanga taye zanyu mwese nizo kwambara nyine amabubu. Rero gushimira umuntu wampaye iyi kanzu. Ikanzu ni impano, ndabivuze, urabona itambereye, ndamushimiye kubera yuko umuntu yampaye ikanzu, umuntu nkunda yampaye ikanzu, bitume byose byanjye birangira, n'ibyo nabitse mu mutima mbimusukeho, kubera yuko nabonye hari amarangamutima yangaragarije. Uwampaye iyi ngiyi n'umutima wanjye urabizi ko nkunda, turakundana, turabizi ko turi inshuti, ikiduhuje arakizi. Ariko ndagira ngo mbabwire inshuti zanjye, bagore bene data, inshuro nyinshi nimwe mbe nkagetinga. Ndagira ngo mbabwire ngo amarangamutima yacu nitumenye kuyacunga mu buryo tugenda duhitamo inshuti. Kuko nanone reka mbabwire,
narabivuze inshuti zigira igihe ntawe inshuti uzahorana yiteka ryose ariko nanone guhora nuriya namubonye mfitiye impuhwe nuriya nabonye mfitiye urukundo nuriya nabonye nyitayeho nuriya uzahera mu butumwa se please uzahera mu butumwa bwo kugenda ngo abo ubonye bose buriya yamvuyemo reka nabyo bivuge ngo yavuze ibyanjye namubwiye wabanje uratekereza mbere yuko uwo muntu ubona ko ari inshuti yawe ya hafi cyangwa warebeye ku kantu kamwe navuze amarira none ariko hari n'ibindi nararwaye arangemurira hari abantu bafite impano yo kugemura atari uko ari urundi rukundo uwo ari we wese n'utari wowe yamugemurira yansanze ku nzira aranyakira uwo mutima arawufite ariko hari ibindi bintu abura kuba yaba inshuti yawe bitewe n'uko uteye burya biba byiza mu nshuti ufite ujye ureba inshuti zihuje na kamere yawe zishoboye kukwihanganira zishoboye kugukunda no matter what zishoboye kukurambaho nibyo nakugiramo inama uyu munsi ejo nari ntekereje suko simbe bagejejeho ndongera kwibutsa abantu ngo mwibuke gukora subscribe mukora like mumpe comment mwifuza ko mbabwira kuki icyo nabijeje nabwe ko umunwa wo ndi nawo kuvuga ibyo natekereje ibyo nasomye ibyo wambwiye nabona bimaking sense kuko mu byo nitwararikaho byose nzigera mvuga ibintu bitamaking sense ntabwo rwose naje hano bahita ku mihanda gutwika no naje guha abantu niburi ikintu kimwe gusiga isari nziza kurusha uko twayisanze icyo nicyo nifuza gukora icyo nicyo nifuza kubamo dukomeze tugendane muri uru rugendo mpamagarira ngo ubona afite umwanya aze tuganire ufite topic ayimbwire nyivugeho njyewe ndi tayari so ndabashimiye rero abakurikira Amahoro Family Pano mukomeze mutubere beza natwe tubabere beza turabakunda ariko se ubundi ntangira nimba mubyibuka navuze amazina ntabwo mbizi abambonye bwa mbere nitwa Marita Niyonshuti nimba nabyibagiwe nihutaga nashaka kugenda ariko nkavuga nti singenda uyu munsi aka kantu naraye ntekerejeho ubwo hari impamvu naraye ngatekerejeho ntakavuze sinagenda ntakavuze rero ntakababwiye ndakababwiye mugire umunsi mwiza mugire ijoro ryiza mugire ibihe byiza Uwiteka abahire amahoro aganze muri twe turabakunda